uretse kubera iwe si wabinego bya nyina Kajumba wibwire nyina ngo amubyare maze akavukana icumu n'ubuhiri bw'icyuma ndetse no kuba nazwiho kuba yari umuhigi utarushwa ahimbwa ze zirimo ikinyabutongo gitoto kimara isimbo ngo zaragatangaza ryangombe bibero birindi biramba nyamunyaga iziburiwe izitaburiwe akazaza inyaga inkingi n'imyugariro mu nkingi y'abagabo yitwa nkungi y'abagabo ngo nazwiho kuba imana y'i Rwanda ari nawe wazanye kubandwa mu Rwanda mbere bitarahabaga uyu ngo nyuma yo kwima ingoma ze z'uburengo ubwo umuhungu w'ibinego bya Nyirakajumba yari amaze kwivugana mu mutu mucuni we yaje kuzibamo n'abahungu be binego ruhanga nyabirungu mashya na kagoro iminsi yarakubise gusa ryangombe ngo yaje gupfira mu muhigo nkuko ari cyo kintu yakundaga kurusha ibindi afanyamara yerera buriwe ntiyumve azira inzovu y'ihembe rimwe ntago byateye kabiri ariko ngo umuzimu wa ryangombe ngo yatangiye gutera ibwami kwa Ruganzo afata abantu bose mu rugo ibintu biracika inka imiriraka ku mahembe ingo zirashya rubora gica ibwami ngo baje gushaka imitsindo maze bereza imitsindo yo kumwigana kubandwa ngo naho byaturutse gusa ngo ryangombe siwe babandwaga wenyine kubandwa ngo ni imitsindo ngo amakuba yateye u Rwanda nyuma y'urupfu rwa ryangombe ryababinga banyundo yo kongera kugaruka uretse rero umwami gusa kubandwa ngo byari umuhango mu gihugu cyose n'abantu bose baba ari abakuru abato ngo bagiye babandwa ryangombe umuko ryangombe yapfiriyemo niwo bita umurinzi ngo babandwa cyangwa baterekera umuko ni igiti gikomeye mu kubandwa kubera ko aricyo cyakijije ryangombe gushwanyaguzwa n'imbogo ubwo yamuteraga ihembe uyu munsi ntabwo turi bugusobanurire kuri ryangombe n'imandwa se ibi hari abandi babishinzwe ahubwo twe turi bwitse ku buzima nyuma y'urupfu ese koko byashoboka ko umuntu yatera abantu kandi yaritabye Imana ntucikwe njye wumva ndi jato dukuze. Kuva mu ntangiriro y'isi muri ubu bwoko bw'abantu amateka agaragaza ko abantu bari bafite imyemerere ishimangira ko hari ubundi buzima nyuma y'urupfu buri bwoko mu myumvire yabwo ngo itandukanye n'iy'abandi bitewe n'umuco wabo ubuzima babayeho cyangwa imisengere yabo kwizera ko roho y'umuntu witabye Imana ikomeza kubaho guha icyubahiro abapfuye ngo niho haturutse iby'imihango yo gushyingura ndetse wega no kubandwa twagarukagaho abahanga hamwe n'abanyamadini bagiye bakora ubushakashatsi butandukanye buhamya ubuzima bwa roho nyuma y'urupfu Plato ni inzobere cyangwa se umufilozofe muri Fedo yagarutse kuri gihamya eshanu kuva kuri page ya 69 kugeza ku ya 72 y'iki gitabo abavuga ko abantu bavuka baba baravuye kubapfu bisobanuye ko roho ikomeza kubaho na nyuma y'urupfu kuva kuri page ya 72 kugeza ku ya 78 abavuga ko roho yacu ibiriho na mbere yo kujya mu mubiri wa nyirayo ngo iba yarize byinshi kuva kera mbere yo kujya mu muntu kandi ibyo yize ibiki byibuka aha ngo niyo mpamvu rimwe na rimwe tujya tubona ibintu tukibwira ko hari ahandi hantu twabibonye mbere kuva kuri page ya 78 kugeza ku ya 44 y'iki gitabo cya Fedo abavuga ko roho isa n'Imana kandi ngo nta gisa n'Imana gipfa bisobanuye ko nyuma y'urupfu roho yisubirira ku Mana kuva kuri page ya 84 kugeza ku ya 86 avuga ko umubiri weshweho n'uruhurirana rw'ibintu bibiri bitandukanye ni ukuvuga ubuzima ni ukuvuga kandi n'urupfu kuva kuri page 102 kugeza ku 107 uzasanga muri iki gitabo avuga ko mu biranga roho harimo no kubita gipfa kubita giyangirika no kubita gihinduka imitekerereze ya muntu yo ugende hoza ibintu bitandukanye ikanzura ko ibijyanye n'urupfu bya bimeze nk'uko ibitotsi buri gihe bikurikirwa no gukanguka igihe cy'ubukonje cyangwa se cy'urubura kigakurikirwa no kuva ku izuba naho ibyo gushyingura mu butaka byo bigahuzwa no gutera imbuto y'imyaka nyuma y'igihe gito ikera bityo rero urupfu narwo rukaba rugomba kuba hari ikindi cyiza kirukurikira ikindi kintu cyiza. Ian Stevenson umwarimu muri kaminuza ya Virginia yasesenguye ubuhamya butandukanye bwerekeranye no kuba roho ishobora kujya mu mubiri itari isanzwe ibamo maze yandika ku buryo 20 roho ishobora kwinjira mu wundi mubiri nyuma yo kwitaba Imana ku wa mbere uyu yifashishije kwibuka avuga ko habaho ubushyamirane hagati y'ibyo roho iba yibuka bya kera n'ibiba byarababaye vuba iyo ikabitabizi urugero yatanze ni ku muntu witwa Parmont wavutse ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa 10 1944
wo mu gace kitwa Uttar Pradesh mu Buhinde watangaje ko mu myaka ibiri ishize ko umugore we bahitwa Maradabod mu wundi mujyi wo mu Buhinde. Uyu yakomeje avuga ko mu myaka hagati itatu cyangwa ine ishize yari afite iduka ricuruza ibisuguti ryitwa Mohan Frere i Moradabad ko yarwaye nyuma yo kunywa amata yapfuye. Stevenson yese ajya kureba neko ko Mohan Frere si Moradabad hari aho yabihuriye nawe, maze asanga umuntu witwa Parmanande yarapfuye ku itariki ya cyenda z'ukwezi kwa gatanu 1943 yishwe n'indwara itewe no kunywa amata yapfuye. Ni ukuvuga umwaka umwe mbere y'uko Parman w'i Uttar Pradesh avuka. Gusa Stevenson yirinze kugira ahagaragara hagati y'ukuri kw'ibyo bibaho nyuma yo kwitaba Imana ndetse n'ibitangazwa n'abantu ko byaba ari uruhurirane cyangwa coincidence. Pierre Giffard yakoze igiti cyerekana amahitamo aza nyuma y'urupfu. Ubwoko icumi bw'ubuzima bwa roho nyuma y'urupfu bushobora kubaho mu gihe kimwe cyangwa se bukagenda busimburana, cyangwa nanone ubwo bwoko bugashobora kubana ari bubiri mu muntu umwe, bukaba bushobora kandi kugenda busimburana muri we cyangwa bugakorana, cyangwa se wenda bukagenda bujya mu bantu batandukanye bitewe n'icyabaye muri iyo minsi. Roho zimwe zapfuye ngo ziba nta hantu ziba ziri, izindi zigahinduka amagini, izindi nazo zigasikizwa, mu gihe izindi zihindurirwa zikavamo ibindi biremwa, ari nako zimwe ngo zijya mu kirere zikavamo inyenyeri. Ibyo ni ibyatangajwe n'uyu mushakashatsi. Mu idini ry'ababudiste ho ibinyabuzima byagabanyijwe mu bwoko butandatu aribwo bita gati, bitewe n'ibikorwa cyangwa se ubuzima biba byarabayeho mbere. Ibi ngo nibiba nyuma y'urupfu. Ubwoko bwa mbere ni abatuye ikuzimu cyangwa se naraka. Aba batuye ikuzimu ngo babaho mu bubabare kugeza igihe roho yabo mbinaniriwe. Ubwoko bwa kabiri ni inyamaswa. Ubwoko bwa gatatu ni abapfuye. Ubwoko bwa kane bukaba imyuka ifite imbaraga zidasanzwe, mu gihe ubwoko bwa gatanu ari utumana duto, naho ubwoko bwa gatandatu bukaba abantu. Iyo ni imyemerere y'ababudiste kuri roho ziba zaratambutse hambere. Abakristo bo bemera ko habaho izuka nyuma y'urupfu. Yesu yazuye abapfuye nk'uko bigaragara muri Yohani bice 6:40, ahanditse ngo uzabona umwana akamwizera azabona ubuzima bw'iteka kandi nzamuzura ku munsi w'imperuka. Yesu ngo ni inzira igana kwa se, muri we niho wanyura kugira ngo ubone ubuzima nyuma y'urupfu. Yesu kandi ngo yaje kuvuga ati ni inzira y'ukuri n'ubugingo, nta wugera kwa data atanyuzeho. Imibabaro y'isi ihuzwa n'inzara y'umusaraba Kristo yanyuzemo mbere yo kubambwa. Ibi ngo abakristo bakaba bihuza n'ububabare umuntu anyuramo, maze bagahita bihuza n'imyigishirize ye. Nimukundane nk'uko nanjye nabakunze, nibwo muzabona ubuzima bw'iteka, ubuzima buhoraho, ubuzima nyuma y'urupfu. Umukristo nyawe ngo yemera ububabare akabwakira nk'umugisha uturuka ku Mana, ariko ntibimubuze kugerageza kuburwanya. Uko rero niko umukristo yisanisha n'ububabare bwa Kristo. Abahanga mu iyobokamana nabo bavuga ku munsi w'urupfu aribwo habaho urubanza, maze roho ikamenya ubuzima witegereje nyuma y'urupfu. Bibiliya kandi mu mirongo yayo itandukanye igenda ivuga ku buzima bwa nyuma y'urupfu, ikanagaragaza aho Yesu yagiye abibwira intumwa ze nko mu byakozwe n'intumwa 24, aho yagize ati kandi niringiye Imana, ntegereje icyo abana bo bategereza yuko hazabaho kuzuka kw'abakiranutsi n'abakiranirwa. Nicyo gituma mpirimbanira kugira umutima utandega ikibi, ngirira Imana cyangwa abantu iminsi yose. Aha kandi iyo ugiye muri Yohani bice 5 usanga bagera bati ntimutangazwe n'ibyo, kuko igihe kizaza ubwo abari mu bituro bose bazumva ijwi rye bakavamo, abakoze ibyiza bakazukira ubugingo naho abakoze ibibi bakazukira gucirwa hiteka. Aho nuko abakristo babyemera. Mu idini ry'abahindu nabo bemera ibyo kongera kuvuka no kongera kubaho kwa roho nyuma y'urupfu, bakavuga ko guhemba bakoze neza no guhana bakoze nabi. Kalman niryo jambo bakoresha bashaka kuvuga ku gikorwa ndetse n'ingaruka zacyo. Aha ngo ubuzima bw'umuntu burangirana n'urupfu, ariko Kalman niyituma ashobora kongera kuvuka maze agahemerwa ibyo yakoze mu buzima bwabanje, cyangwa se akabihanirwa niba yarakoze nabi. Mu myemerere y'abahindu mbere yo kuvuka nk'umuntu ngo habanza kubaho ubundi buzima bugera kuri 52,000,000 kugira ngo umuntu yongere kuvuka ari umuntu, bivuze ko umuntu ashobora gupfa akazongera kuvuka mu bundi buzima nk'uko twabigarutseho hambere. Mbere ariko yuko umuntu agaruka ku isi nk'umuntu ngo abanze kugaruka ku isi mu ishusho y'ibimera,
akaza mu ishusho y'inyamaswa muri izo nshuro zose mbere yo kubasha kugaruka nk'umuntu. Mbese nka kuriya mbere y'uko umwana ari mu nda abanza kuvuka, abanza kugira ishusho imeze nk'iy'ibimera, hashira amezi make akagira ishusho nk'iy'inyamaswa mbere yo kuvuka ari umuntu. Uri nako bigenda iyo umuntu apfuye, roho yibanza guhinduka ikindi kintu mbere yo kuzongera kubaho umuntu mu myaka iri imbere. Abahindu kandi bavuga ko iyo umuntu atarangije ibyo agomba gukora ku isi mbere yo gupfa, yongera akavuka. Ariko mbere yaho abapfuye bose babanza kunyura mu muriro, maze ugatwitwa babi, abeza bakawunyuramo bemye, aho bahita bajya gutegereza ubundi buzima ku zuba. Abayisilamu bo bemera ko habaho ibintu byinshi nyuma y'urupfu. Aha harimo ubuzima bwo muri Barzak. Barzak ngo ni ahantu roho zihurira, aho roho yitandukanya na nyirayo binyuze mu mumarayika udasanzwe bita marayika w'urupfu. Nk'uko Islam ibyemera, ibitotsi cyangwa se gusinzira nabyo bifatwa nk'urupfu. Roho ibigomba gutegereza iherezo ry'isi. Abahowe Imana cyangwa se impamvu isobanutse mu gihe runaka cy'amateka cyangwa se abapfuye bagerageza kurinda ababo n'ibyabo, ariko bo ntabwo roho zabo zibanza gutegereza, kuko bo bahita bajya mu ijoro ako kanya bakimara gupfa. Imperuka musobanurwa n'amagambo abiri. Icya mbere ngo ni ya bose kandi izatungurana. Aha ngo izatungurana kuko izaza nk'ikimanuka kandi ku buryo bwihuse. Imana ngo niyo izi igihe cyonyine bizabera nk'uko abayisilamu babyizera. Mu magambo yanditswe n'intumwa y'Imana Muhammad, Imana imuha amahoro n'imigisha, yerekanye ko kuri uwo munsi ibintu byose bizagenda hagasigara ubusa. Ngo kuri uwo munsi w'urubanza isi izahinduka indi si, ndetse no mu ijuru bizagenda gutyo, kandi bizamara imyaka 1050. Izuba rizegera isi cyane, maze ubushyuhe bwaryo bwiyongera inshuro 70 kurusha uko biba bimeze mu cyi. Abantu bazaba bari mu mwijima gusa, nta n'igicucu kizaba kigaragara ku isi. Imana ngo niyo izacira urubanza abantu, nta kintu giciyemo hagati mbere yuko habaho ubundi buzima nyuma y'urupfu. Mu myaka ya kera Abayahudi bo batekerezaga ko iyo umuntu apfuye yajyaga mu bwami bw'abapfuye bitaga Sheol, maze bakaguma bameze nk'ibicucucucu. Nk'uko igitabo cya Yobu cyanditswe hafi mu myaka 450 mbere ya Yesu Kristo kibyemeza ngo ubuzima bwanjye ni nk'umuyaga, nk'uko igicu kiburi iyo haje umucyo ni ko umanutse muri Sheol atongera kuzamuka. Uretse Enoke na Eliya gusa bazamuye mu ijoro ari bazima, abagome bazahanishwa ububabare n'agahinda ko ku isi, kutabyara cyangwa se urupfu rutunguranye. Aba bivuga ko batemeraga ko habaho ubundi buzima nyuma y'urupfu. Abayahudi ariko kuva mu kinyejana cya kabiri cy'igihe turimo, idini ryabo ryaje guhindura imyumvire, niko kwemera ko umuntu uretse umubiri ugaragara ngo aba yanifitemo roho nyinshi muri we. Ibi bitandukanye n'ibyo benshi bemera ko umuntu agira roho imwe. Abahanga ba kera bo bagiye bagaruka ku buzima nyuma y'urupfu. Iyo ugiye mu Bagereki nka Homer na Hesiod, bo bavuga ko roho y'umufaraha ijya bitewe n'ibyo yakoze, aho nk'uko bigaragara muri Iliade ngo roho zimwe z'abantu nk'igihangange Achilles ngo zijyanwe ahantu heza zizabaho iteka ryose, nubwo kuri ubwo nta bushobozi ziba zifite bwo kugira icyo zakora kuri ino si dutuye. Ibi bikaba bihinyuza aba bandi bizera abapfu nk'abanyarwanda babandwaga cyangwa se bakibandwa. Abahanga bo muri ibi bihe bo bajyara bananiye guhuza ku cyo umuntu yaba cyo nyuma y'urupfu. Gusa benshi bahuriza ku kintu kimwe, ko iyo umuntu apfuye biba birangiye, ko nta kindi gikurikiraho. Aha ariko inkuru z'abantu bapfuye bakazuka zagiye zivuguruza aba bahanga muri siyansi, dore ko benshi mu babonyeho urupfu bakunze kugaruka ko hari ubundi buzima nyuma y'ubu. Muri Amerika tariki ya 15/2007, Dalil Perry yitabye Imana. Uyu mugabo wahoze ari umukinnyi ukomeye muri kaminuza ya Florida yavuze ko yaje guhita ajya mu ijuru nk'uko yaje kubitangaza nyuma yo kuzuka. Uyu yavuze ko yibonanye n'abamarayika iyo mu ijuru, ndetse ko bamuhaye ubutumwa bwo kugarura ku isi ngo abwire abantu bakomeze basenge cyane ku iherezo riri hafi. Abaganga bo muri Amerika ngo byarabebeye kumva uburyo Perry atapfuye burundu, kuko krize ya kanseri yari yagize ubundi ngo itarenze iminota 3 atarahitana umuntu yafashe, ariko ngo yaramuhitanye arangije aragarurwa arazuka. Undi ni Padiri Arthur John Michael O'Neill, aho abaganga bemeje ko yapfuye mu gihe kingana n'iminota 48 ariko akazuka akagaruka ku isi y'abazima. Uyu yaje gutanga ubuhamya bw'uko yari ameze apfa. Uyu mupadiri wo muri Kiliziya ya Gatolika yemeje ko yahuye n'Imana. Ku myaka 71 y'amavuko yaje kujyanwa mu bitaro Gitaraganya tariki 29/2018 afashwe n'uburwayi bw'umutima. Yahise yitaba Imana, ndetse n'abaganga bemeza ko yamaze gushyiramo umwuka
ariko bakoresha imashini ifite ikoranabuhanga rihambaye yitwa Lucas 2 bashitura umutima we yongera kuba muzima nyuma y'iminota 48 apfuye. Abaganga basise bagira ubwoba ku bwonko bwe bwabwangiritse kuko imashini zerekanaga ko amaraso menshi arimo gutemba yerekeza mu bwonko. Gusa nyuma y'amasaha 48 akangutse baramupimye basanga ubwonko bwari buzima nk'uko World News Daily Report ibitangaza. Uyu mukambwe wihaye Imana yatangarije ikinyamakuru ko yibuka ibyabaye muri roho ye ubwo yaravuye mu mwuka wazima. Yasobanuye uburyo yakiriwe mu ijoro ku buryo budasanzwe ndetse akakirwa n'abamarayika mu ishusho y'umuco muri iryo joro. Yavuze ko yabonye Imana imbona nk'ubone ifite ishusho nk'iy'umugore, ngo ni umugore ufite ijwi ryiza cyane ufite uburanga butagereranywa n'uwo ari we wese ku isi. Yagize ati Imana ifite ishusho y'umugore ikaba ifite akajwi karongorotse. Ukuri nuko Imana ari umugore mutagatifu aho kuba umugabo mutagatifu. Ati Imana uko nayitekerezaga ni nziza birushijeho, nkuko Padiri Onel yaje kubitangaza ndetse atangira kampeny yo kuvuga uburyo Imana ari ingore bitandukanye n'iby'abantu benshi bizera. Mu gihugu cy'Ubushinwa umusaza w'imyaka 75 yaje gutungurana. Uyu yaramaze imyaka myinshi arwaye kanseri y'imihogo. Umuhungu we Uwanga Mikwan yamumaze iminsi itari mike amurwaje kugeza ashiriyemo umwuka atagihumeka na gato. Hari ku itariki ya 8 Mutarama 2017 ubwo uyu musaza bamushyiraga mu isanduku ni nyuma y'amasaha 2 babonye ko yapfuye. Mu gihe abaturanyi bo muri aka gace ka Sichuan bari basubiranye mu myiteguro yo gufasha umuryango kumushyingura no gutegura ifunguro ryo kumuherekeza, umusaza yaje gutabaza niko kugira ati ibyo murimo ni ibiki. Ibibazo byari byinshi aho bibazaga niba ari kumufungiranya byatumye yongera kubona umwuka wo kuvuga ndetse n'isanduku nayo yari hafi kuyikingura yose ayitera imigeri. Bamusohemo bamushyira ku gitanda. Wari umurwaza we niwe wagiye mu bindi bibazo byo kwisobanura. Abantu ntabwo batangaye gusa baratunguwe. Uyu musaza yavuze nawe ko hari ibintu yabonye nyuma yo kwitaba Imana. Ubuhamya bwo ni bwinshi gusa mu bushakashatsi bwakozwe na kaminuza yari yaje mu Bubiligi nkuko Daily Mail ibitangaza bwerekanye ko 80% by'abantu bava mu rupfu icyo batangaza ari kuba bibereyeho mu mahoro. Nkuko bibigaragaza umwumiri we yaje kugira ati yari amahoro aganje gusa nta rumuri rwari ruhari, nta bamarayika, nta nzugi, yari amahoro masa. Nari nagize impanuka y'imodoka iteye ubwoba namaze umwanya umutima wanjye wahagaze nitabye Imana nyuma gutakaza amaraso menshi niko kwigera mu mahoro ntagereranya ahandi hose ku isi. Uyu ngo yababajwe no kuyongeye kugaruka mu isi mbi. Ubu bushakashatsi bwakomeje butangaza ko abari hafi ya 70% bababona urumuri rwinshi ubwo bari muri ubu buzima bw'urupfu. Aha abanyasiyansi bakaba bavuga ko biterwa na gaze karbonike ibiri ku rwego rwo hejuru mu maraso nk'uko inzobere zibitangaza. Umwe yagize ati icyo nabonye gusa n'umwijima ukurikiwe n'amatara menshi. Aya matara yaje guhinduka inyenyeri maze izi nyenyeri nazo ziza guhinduka ikindi kintu ntashobora gusobanura. Aha ariko ubushakashatsi bukaba bukomeza buvuga ko hari na bamwe babona abantu bakundaga hambere aho umwe muri bo yatangarije abangaba ko yisanze yicaranye n'umuntu yahoze akunda atibukaga gusa ngo baraganiriye nubwo atibuka ibyo baganiraga. Ariko icyazi ngo ni uko yamubwiye ngo tuzongere duhure kandi uzanyibuke. 64% by'abaganiriye n'iyi kaminuza yari yeje bavuze ko kuko hari abantu bahura nabo. Umwe yagize ati yasaga nko kureba hasi, mama wanjye yarantegereje ndetse na papa yarantegeye amaboko bombi bashakaga kunyakira. Ibi ariko abahanga bakaba babisanisha no kuba kuri ubwo ngo haba hari igice cy'ubwonko kiba kikibuka ibintu byatambutse bituma bagenda babona abo bakundaga mu gihe batari banogonoka neza. Gusa ikizwi cyo guhamya nuko benshi mu bigize kumva aho urupfu bagaruka ku isi babonye ko byose bishoboka ndetse baba barufata ukundi. Dr. Stephen Lawless yabwiye CNN ko nyuma yo gupfaho benshi bagaruka bishimye kurushaho aho batongera gutinya urupfu kundi. Ese koko ubundi mu byukuri ni iki kibaho nyuma yo kwitaba Imana? Ibi nibyo tuzagusobanurira ubutaha. Nge na Rijado dukuze.